Nihagira somakire Yakobo gatanu no ku icumi na gatandatu hanyuma ndi muntu witeguye nawe aradusomera Somera wa Roma gatatu mirongo ibiri na rimwe ngaye soma nihagira umuha mikro aba DJ mu nyaruke yego kandi musabirane kugira ngo mukizwe gusenga kumukiranutsi kugira umumaro mwinshi nicyo nshaka tuvugana gukiranuka gusenga kumukiranutsi ntabwo gusenga kose kugira umumaro gusenga kumukiranutsi iyo asenganye umwete amen amen gusenga kumukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete icyambere harimo umukiranutsi hanyuma umukiranutsi ntibihagije gusa agashiramwo umwete soma hajya na Baroma gatatu no kuri mirongo ibiri na rimwe umutwe w'ijambo uravuga ngo gukiranuka guheshwa no kwizera Yesu Kristo yego turavuga gukiranuka kubira uyu munsi turavuga gukiranuka kuzanwa n'amategeko ariko gukiranuka kwa muntu hanyuma tuze kuvuga gukiranuka kuzanwa no kwizera Yesu Kristo ariko gukiranuka kw'Imana gukorera muri twebwe ngahe soma ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuriwe kuduhesha n'amategeko kuduhesha n'amategeko kudaheshwa n'amategeko nubwo amategeko nibyahanuwe nubwo amategeko nibyahanuwe ari byo biguhamya yego aha niko ukiranuka kw'Imana abizeye bose uko ukiranuka kw'Imana abizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo aha Kristo ari nta tandukaniro aha amen ukomeza papa kuko bose bakoze ibyaha hambere tibabasha gushikira ubwiza bw'Imana aha ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo bibahereye ubusa aha komeza urangize tuze kumva kubwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo Yesu amina ariko na komeza ndakubwira aho garukira niwe Imana yashizeho kuba impongano y'uwizera amaraso ye kugira ngo yerekane gukiranuka kwayo kwayiteye kwirengagiza ibyaha byakozwe mbere y'ico gihe ego ubwo Imana yabyihanganiraga kandi yabikoreye iki kugira ngo no muri iki gihe twebwe abariho yerekane gukiranuka kwayo tugaragaze gukiranuka Imana igaragaze gukiranuka kwayo muri twebwe ibe ikiranutse kandi ikiranutse itsindishiriza uwizeye wese amina Yesu Kristo komeza papa we uko gukiranuka ariko kubasha gutsindishiriza uwizeye Yesu Kristo none se twakwirata iki niki twirata hacho ni yahe amategeko na yahe amategeko twakwirata yadutera gukiranuka yabitubashishije aha komeza nayimirimo ni imirimo se twokora byo tuma dukiranuka reka da reka ntibishoboka ahubwo twabibujijwe n'amategeko yo kwizera Yesu Kristo kuko duhamije yuko umuntu atsindishirizwa no kwizera adatsindishirizwa n'imirimo akorera hijya yo kwizera atari imirimo itegetswe n'amategeko aha mbese Imana ni y'Abayuda Imana ni y'Abayuda bonyine aha si y'abanyamahanga nabo si y'abanyamahanga nabo twabizeye Kristo
Aha. Yeah. Ni abanyamahanga nabo kandi ubwo Imana ari imwe izatsindishiriza abakebwe kubwo kwizera n'abatakebwe nabo izabatsindishiriza kubwo kwizera. Mbese none duhinduze ubusa amategeko kwizera. Kwizera. Tibikabeho ahubwo. Ahubwo turayakomeza amina. Amategeko turayakomeza. Umvaga kandi bibiri yo kwivuza. Ese ko yari kwitubwira ngo titugire kwizera kuzanwa n'amategeko? None kandi ratubaje ngo ese none duhinduze ubusa kwizera? Duhinduze ubusa amategeko kubwo kwizera. Aravuze ngo tibikabeho. Ahubwo amategeko tugira gute? Turayakomeza. Reka dusome soma Abaroma 8 igice cya mbere aho turasanga amategeko atatu. Murumva na kamaro k'amategeko ya mbere na y'ubu ngubu ukuntu bikorana. Ku 8 haravuga ngo nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu. Abari muri Kristo Yesu hateka bazacirwaho. Kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo. Itegeko rya mbere shiti zanje. Ngo muri Kristo Yesu itonditonde. Nijuayuko ha itegeko rya mbere ni ry'umwuka uri muri Kristo Yesu yagize gute yatubatuye ububata bw'amategeko y'ibyaha n'urupfu bw'amategeko y'ibyaha n'urupfu habonetse andi mategeko ya kabiri aha kuko ibyo amategeko yananiwe gukora amategeko ya gatatu ya Mose ngo kuko ibyo amategeko Imana yari yarahaye Mose yananiwe kubwa indege nke za kamere yacu. Aha. Imana yabishoje ubwo yatumaga umwana wayo ufite inshusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha. Aho agira gute? Icira ibyaha bya kamereho iteka. Kuri kane. Kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe muri twe. Kugira ngo gukiranuka kw'amategeko ya Mose yari yaratunaniye kubwa indege za kamere asohorere muri twebwe abizera Yesu Kristo. Abadakurikiza ibya kamere y'umubiri ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Amen. Rangiriza mu Bafilipi gatatu no kuri gatandatu simbe ku icyenda. Mureke mwumve gukiranuka k'umuntu kutari gukiranuka guheshwa n'Imana. Hanyuma mbisobanure akanya gatoya nicare. Abafilipi gatatu no kwicenda haravuga ngo kandi mboneke ko ndi muri we ndafite gukiranuka kwanje kuva mu mategeko. Ndi muri we ndafite gukiranuka kwanje kugira gute pa kuva mu mategeko. Kuva mu mategeko. Ija kwicenda. Murongo wa cyenda wasomye gato. Ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Yesu Kristo. Ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Yesu. Ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bwana sifiwe. Iwacu muri Kenya hari inyigisho zadutse ngo nizubuntu. Zigize igihe. Je nahanganye nazo zikize. Niho zatangiriye aha mwebwe mufata mishari kandi naha baza basoma kandi aho wasomye itegeko urihinyura wogira ngo none itegeko ntacyo rimaze ariko mbere isi iremwa yaremewe umuntu isi iremwa Imana aratekereje muri yo isi n'ijuru bitararemwa itekereza icyo tsimbura Satani mukuramya no guhimbaza kuko wari umurimo wa Satani iravuga ngo reka ndemo umuntu mu shusho yacu hanyuma afate wa mwanya wo kuramya no guhimbaza irema Adam imuremana kamere y'Imana kandi kamere y'Imana ni ugukiranuka hanyuma Adam yoshwa na Eva nawe yohejwe n'umugore we batakaza gukiranuka kw'Imana basingira gukiranuka kwabo biremeye gukiranuka ariko kwambara ibicyokero. Haleluya. Haleluya. Uko gukiranuka. Haleluya.
uko kwazanywe n'umuntu ariko Adamu yatangije kugeza n'uyu munsi kuracyahara kugeza n'ubu ubu aya materaniro turimo uko gukiranuka kuzanywa n'abantu kuracyahaba inayo mpamvu tumara igihe kinini dupfukama dusenga ariko tukabona umusaruro mukeye nukubera dufite gukiranuka kutari uko Imana mu mitima yacu dufite gukiranuka kubicyokera Imana itubabare amen amen Imana imaze kubona abantu bakiraniwe birenga Imana irabagoragoza ibohereza abahanuzi barabagarura birananirana iraruha ifata amategeko ya icumi irayohereza kugira ngo afashe abantu gukiranuka kuko gukiranuka nyako kw'Imana kwari kwatakaye kwatandukanye n'umuntu hanyuma Imana igerageza uburyo bwose burananirana Imana ibwo yari yarateguje Kristo Amina kana mabaye mwijuru gucungura umwana w'umuntu indirimbo tuzaturirimba ngo mwijuru habaye inama ushaka uwo arabura never kana mayaba Imana yabitekerereje muri yo isi n'ijuru bitararemwa muzosoma abayefeso igice cya mbere n'umurongo wa gatatu Imana itekereza kuducungura yabitekerereje muri yo kabla msingi wa ulimwengu haujawekwa imana yabitekereje ngo kugira gute kubwiye mpamvu ngo kubwiye impamvu y'ineza yayo ingo y'urukundo rwayo ngo n'ineza yayo yashakaga kutugaragariza itarabikoreye gukiranuka kwacu yabitekereje muri yo bwana sifiye hanyuma icyabajijwe ngo se ninde woza kubumbura igitabo ni nyuma y'itorero rimaze kugenda n'imibabaro irindwi inshuti zanje tuzadusoma ibyahishuwe muzi ko hariho kondisiyo yo gusoma ibyahishuwe hahigwa basoma bino buno buhanuzi Imana imaze kohereza Yesu Kristo kwari ukugira ngo iwe Kristo abe muri twebwe hanyuma tubashe kugira kamere Imana ibasha kudushoboza kwitondera ya mategeko icumi yari yaratanzwe na Mose twagaza twikukuza kugira ngo tubashe gushobora ya mategeko ngo ariko ntibyashobotse kuko aha yabivuze ku munani yavuze ngo none abari muri Kristo Yesu ngo ntateka bazakirwaho ngo kuko bagize gute babatuma ububata bw'amategeko y'ibyaha n'urupfu kandi babishobojwe ngo n'itegeko ryo kwizera Yesu Kristo aravuga ngo ngwije amategeko yari yarananiwe kubwi integeke za kamere yacu ariko yabisoje ubwo yatanga umwana wayo kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohorere muri twebwe hari itegeko ry'umwuka hari mu itegeko rya Mose biza bifatana ngo kuko mbere amategeko yari umushororo tugeza kuri Kristo ariko ubu Kristo ni udushoboza gutsinda amategeko bwana sifiwe amina iyo gukiranuka gushize mu muntu habwo umuntu asigara hari ikintu kiri empty umuntu ahita yiruka buta bwangu nika kujya kwa mazi yashize mu muntu baza bamwirukankana ku bitaro kugira ngo ategwe serum iyo amaraso ashize mu muntu baza biruka bakamwongera uwundi bahuje group sana amaraso kugira ngo adashire gukiranuka kw'Imana iyo kuvuye mu muntu umuntu azayiruka agashaka icyo simbura uko gukiranuka kugira ngo asigare afite icyubahiro yarasangana nibyo bicyokero muzamwumva abantu benshi barasenze baratarama baba banyempano barerekwa bakora ibitangaza hanyuma gusenga kugabanutse gukiranuka kurashira gushize yambara ibicyokero bamwambika umuvuga butumwa nyuma y'iminota ibiri bamukubitaho ngo ni pastori iminota itandatu ngo abaye revera iminota irindwi rya koti rimwe gusa niryo rihe rimusengera ngo abaye bishop
mukanya gatoya nkakogumza no guhumura ngo ni bishop wagera hirya gatoya wagaruka ugasanga ngo ni apote ibyo ni bicoce uko no gukiranuka kuba kwashize muri wewe kandi mureke mbabwire amakarisa menshi ni bicocero inama z'abasita zarateranye baravuga ngo mureke natwe tugira itorero muri Nakivale ngo kubera ko ari twe tudafite kandi dufite uwize teoloji kubera ko gukiranuka kwashize hari inama y'abasita ija kuba ku mubiri wa Kristo ayi hanyuma bakarinezererwa ngo kandi bakerekwa bigakunda bakavuga n'ibintu bigasohora ibyo ni ibicocero ibyo ni ibicocero ibyo ni ibicocero niyo mpamvu iwacu ari kuriya kandi turadusenga tukiyiriza tugakora ibikomeye ariko kubera ko tubisengera hirya yo gukiranuka nta kimana izosubiza kuzageza twinjiye ikuzimu nta kimana igiye kuzadusubiza kuko twihishe mu bicocero twambaye ibicocero tuba muri ministeri y'ibicocero tuba muri korari y'ibicocero habaye amazina habaye ibikomerezwa ariko ibyo byose ni ibicocero mwabanamo uyu munsi ko murasenga kubera mukiri hasi kandi umuririmbyi yaravuze munishi aravuga ngo moto ule wa kwanza moto ule mimi sitawacha uryo kicumva utinya kutagira imisa tudafunze aho ni Imana idushakira ariko iyo ugeze ahantu maze gukomera wumva kuburana ko bataguhaye umwanya kugatuti nawe ngufate mikro ubu utangiye kwinjira mu karere k'ibicocero nicyo gihuzure krama ngo nawe baguhe mikro nawe nibagusengere amazina Mike ari saje kwicyara ngo igashaka umuntu witonze kandi uzawumvira pasteur ngo ari uba pasteur umwungirije ngo utagira ibintu by'amanyanga ngo kuburyo ashobora kubona ikintu akakivuga ugasanga strictures ikanisa zubatse mu bicocero nta gukiranuka kw'Imana kurimwo hanyuma mukaza murira ngo intambara yabaye ngo bakitsemo nta torero riba ryakitsemo n'abasita babagwera batandukanye n'abafirira gusa nibyo kubera imiryango hari byo batumvikanye bya hereri I Kigali hano bacikamwo cyangwa se wabo yabonye ku ifaranga zabaye nyi baratanga ariko nta kanisa riba ryakitse hani ntambara ziba mwitoye iriza rikikamwo byarangiriye igorigota rirakomeye umwanditsi yaravuze ngo nama niki amarembo y'ikuzimu ntazari nyeganyeza itorero rirakomeye hari intambara za kamere y'ibicocero hari intambara zo kudakiranuka hari intambara zo gukiranuka hari intambara za kizikinyamurenge hari intambara zo kudasenga izo nizo ziri mu ikanisa ariko nta gucika ku ikanisa kurabo kiko hari umwe gusaba uva mu byizego ariko ikanisa ntigiyocikamo kwihangana kuba kwaragiye kwihangana kuba kwaragiye ku mukristo amavi ashinzwe iki umuntu wandika ngo nkeneye gusengera namwe mukicaramo nama mukamwiga mukavuga ngo tumusengere mukabyemeza ubwo icyemezo kiba gisigaye ni ukumutenga umuntu usaba ko agomba gusengerwa ni ibihigo biba bibaye icyo mugomba kumwitura ni ukumutenga kuzageza amenye ubwenge agakizwa ndabeshe ibyo ni ibicocero mureke twibazanye twese ariho ndangiriza ese iyo mubona haba ibiterane bikomeye bikoreshwa amafaranga menshi ariko tukagira umusaruro w'abakizwa mukeya bikomoka hehe iyo tugira amakanisa akomeye tukayubakisha umubiri tugashyiraho amakaro n'utu twuma duhenze tukagira amabafure n'amasente kandi tukenye turi impunzi ariko ikanisa rigahora mu intambara ya mbisa muteme mbisa muteme mbisa muteme mu musaruro uva hehe ni ukudasenga ni ukudakiranuka amaso y'abakiranirwa abona amakosa y'abandi bakiranirwa
amaso y'abakiranutsi yihanganira abakiranirwa. Nizo ntambara z'itorero zo gukiranirwa. Ha ntambara z'umwuka tugira. Ni administration gusa uciye hijya administration. Agwanye itorero. Itorero ibigorigota ntabwo riba Nakivale. Iri si itorero. Ini ekalo. Itorero umuntu wese azaritahana iwiwe. Umuntu wese araritahana. Nta nuwo basha kuritera ngo arigereho. So ni ntambara zacu. Imana ituganze.